mahuriye n'umuhungu yambaye neza please diri umuhungu ni utumye daha mana yanjye we uzi kuna meze Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu pl
Njyewe aje hano urumva nyine nk'umuntu tutaherukanaga agiye kuko usanze ari kunsezera n'ubundi agiye kunsezera aya mafaranga mbese uru aza nyine ikibazo uko ajya bifasha icyo kibazo ku izina rwose si ikibazo seri ntabwo nigeze mubwira ko dukennye n'ukuri n'ukuri kw'Imana nabyo nakoze aha nyine nako nyine urabaneje uragenda bwe na Viorega ntabwo yivana wa ndabiza arabimubwira uko byagenda kose ntabyo nese aramubwira gute umuga ko yakubonye tega bari bati bamaze igihe batakubona niyo mpamvu oya nagaiva nuko kuri kumwe nabyo yakora namwihanije ntabyo yakora kandi arabizi ko nayo nza amabanga yiwe menshi ntavuze ngakire mugabo mwiza umva binyoye yabika nta kundi oya nose se we mugabo urugo nyine mugabo urugo ntago byanjye ari byo byawe oya nyine urayabika wowe uzagira uyajera kandi kanyashyiremo ya kanyashyiremo umufuka niba nkwe kanyashyiremo yari nta nayo mfite azaza amasheri nose akazi byagenze akazi se bahamwe ngo ntegereze ngo bazaduhamagara ufite icyizere se nyine ubitegereza nyine biraho Nzanda tu reka nkubwire se byo dufata iminsi itatu buri saa cyenda za nijoro tujya tubyuka tubisengere se byo shebe nzajya gushima Imana ko Imana yampaye umugabo umeze nkawe mva ese kubuta uzuko Leon make up rago zoze neza ndazoga zose nari nyirimo ndamuhariye ari kumva cyari nakoresha mpano rumva iya ni hahana hato habe na hato ugomba kumenyana n'umuryango karengane abe karengane karengane iva karengane yala ni boss nta numwe nyine mba ndumva cyaka kubamenyana Ese kumwe kucyumeze gutyo ngiye mba nenda wabireka nyama asuga ni gutabwira umwana wawe ngo so kuri yari umugabo wanjye yego cyakoze babarira amahana barabaye menshi umva nakoze amabara ariko mu mabara yose nakoze hari iryo bara rya mbere nakoze rirenza andi mabara nabona nakoze mu buzima bwanjye ba cyakoze n'ibara Right now, ndi umubyeyi sibyo mother nta ku nta byicuza ndabyicuza pe seriously kuba mbyicuza rero ni mpamvu ntifuza ko hiya nazigira mu nyana n'umuryango wawe ese ubwo nakubaza papa njye azabikubaza azaba ari umwana sinzabora bipindi mutera cyangwa mubwira sinzabibura we nonje Nyine uri umubyeyi ndakumva ese ubu uri kunywa inzoga wagiye mu gikoma nk'abandi babyeyi mese simo erega niyo urabona rero ntwite natwariye whisky
he natwareye isuku kuryo niyo naryamaga ntayibonye numvaga umukanje tari buri mu rugo rumeze neza urabuzwa n'iki ariko urabizi ko tutanayiburira burya ntibazadusuzugura eh twanayiguriye ariko burya burya twabura ikindi ariko ntago twabura whisky buriya rero ubwo ngo niyo mpamvu byose bigenda gutyo n'ubundi nkumva nakubuza ngo wese ariko urabizi ko igikoma nawe njya nyinywa n'ukansereza mu gitondo zose cyonywa ewe cyakunyereka buri gihe umuntu ufite akarahuri buri gihe ese ko njya numva mama bavuga gukina ngo batwarije ngo ngewe babyaye barakize ibintu kwawe icyayi gukuraho njye ntabwo nzi impamvu ako nyine mu gito ndananuka njya he indya Je suis là. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus
Nanze ko bashina azabwi ati tabashi sibyo kavugisha muzehe kurabona muri byararangiye tata ntabwo amuwa mukora nimuza umva niba ari no kubikora muzabanze mungishe inama nzababwira kabisa ko muri mubiretse muri no bivanye mutekereza maze umunsi nka hari rahari ariko ibyo bintu muri mubiretse pe Yesu yakishimira kunsenyera ko namaze kubaka byarangiye nawe yagusenye Murebe stress zirara mu rugo sibyo ahubwo shasigaye ufite akanyamuneza akanyamuneza kicira nari nari bajya kukubwira umuntu usigaye ufite umuntu umwitaho cyane izina ry'Imana n'ubwambe ubonye useka ega nakubonye nese ko numva iyo ngeze hano nibwo nse kundi ndi mu rugo numva bari intambara mbere waba uri ku mihari ya danje hariya se mbere ko numvaga nta kintu umuntu yambwira kobuse ari uriya mukuru wanje na mafuti yigendera buriya namenye yuko arya mana na Jesuriye bimenye kera ndabihishira bigeraho mbivuga bigera hariya yuko cya kibazo kiba yuko inda twitari yanjye none none uramugore ramaze iminsi ngo ninuza ni bemuri nako ni umukobwa sara no umugore wake nasigaye yirwana narano aranaza atashaje kuri amwaga byata umuntu sigaye ari umugore mu rugo ni Janelle nawe je bundi papa urumva mfite igitekerezo cyo kujya gushaka mama wiwe nza cyakora sheri ni tunatekereza kujya mu rugo tuzagiye ibyo bibazo byose byaravuye mu nzira birangira cyangwa ashaka kumvisha ko umwana ari wese wumva kumvisha ko umwana ari wese wumva akanyamuneza kaje birabintu n'uzi ukuntu byabayeho uburyo byabaye ni ibintu ntabize mpanga nta mashansi ariko ibyavuyemo nari kugomba kubyakira ubwo nawe mwakoze amabara yawe ntabwo ari sawa ayo mwakoze ntabwo ayo mwakoze si mwe twiga ariko ibintu bisanzwe guterura nyine ugakubitanga bana nawe nuko nakwihoreye ariko mvuye nabo nakwihoreye ese kamureke nase kugira ngo ufate none wowe ubundi nuko none katubivuga tubantu ko kugira ngo ufate umugore wa papa wawe koko mani ndiza niba byanjye nge nago nigeze mufata ah ese bambwa ko none se kamubwire uyu nguyu wajyanye je ubundi wari kumfunyikira mbiro envelope irimo amafaranga ukavuga ati nk'umuvandimwe wakira nzagupfunyikira ariko nanjye ariko uzari mfunyikira turi imbere y'abantu so urabona ndakire yose ubona mwanza mwe bana nuko nanjye mba nihagaze bari ko buriya nyine mba mvuga harimo akabazo oya wowe nuko agiye ikibazo nge nzabikora rwose uwo mu sample nawe uvuye nabo yarashoza neza ndeshye ariko nta kibazo bwo cyambye nuko nzi ko twabanye neza n'ari umutima mubi kandi kina ni situation nubwo nubwo wajya gumbambisha rimwe na rimwe birabyararangiye mana azibanye n'amahema nari binyemba banganyujijemo azi ngari mumeze neza ariko Shaiva tumeze neza pe. Batsika nange numva naza twaba twibanira hano. Gusa nta kindi cyo tuzaba twiganira narebi. Abuze kuganira zaza kabuze kubana. Cyangwa ubiri kubyuma. Nino gaba ya munshemi sara bibiri none. Nange se ndi musarabara. Oya. Sana none. Kaye bado no papa wanyu se abuze. Ari gutebya nyine. Oya we yabimubwira akajya wenda. Yaracyo ko numva nazava no mu rugo. Kwideplace. Kitumwe kugiye kujya kwa muri geto. Oya. Nzanga mu rugo ngiye mu rwanje. Kasi mwa ko wa mugabo sha. Ngo kono watangiye ku mugabo amazi gukora. Ah busera? Eh amazi gutekereza ne nese murebe uri hasi yange ibyo bari gukora. Nese abwo ko mbona ntacyo mutubwira nubundi ko byarangiye. Ikisi. Nyetekereza wowe utegereje. Yezu ni hanganye. Utegereza wowe tuzabwira ariko mo ndisuganya. Turebe ko yana ibyo bibazo tubapoye byarangira. Denise atubwiye, atubwiye natwe nubundi ko turi umuryango. Aya cyakuzaza ngiye bibazo byarakemutse babibwira nka muze akazi urabona so akazi n'icyashaka cyashakisha ndo ako kazaka byo rero kazabonuka ah rero nari mbasuye kwasenye sugenda none anga kandi ese subize kandi tubona mba ndi mu nyine twanjye rero ko nabona ugura kandi akoze rwose aba yiruka eh nari mpangayikishijwe n'utuntu twa madamu wawe kushiri wawe ariko narumbuye ko shaiva nukuru urakoze nubwo nzane amapantaro no gutumye amapantaro none se wagira uzaza ubyitorere eh umurozi none se ko numva uri kugaya ibyo nakuzaniye ko umurozi uzaza mbyitorere cyangwa nzajya njye kubikuzana nzajya yo muzadahari nara nadahari ari niba ntabwo cyatwa tujya imbizi wanda mu uri yasa ni yumvikana nandi ari mubona nawe nta yumvikana n'ijipo gusa eh akosera ni buri amubona atararoswa ubundi nagashaka gukunda umukobwa umwe ariyo yumva ari mukuri so wageze kwa ndese ko nzi ko nyese ndese no muze sinakubwira aho yiri bagataha eh niko kazi ari kwambe urubu ngo
Karisiti se nshaba iti. Urabazukabaza n'uramusazi. Ah karisiti nubwo twayaduse n'ubujya mu mukumbura. Karisiti abari aho ngaho nyine ibiba byose nyine isura byose byitwaye bishyiriwe. Umutoro mujinyi ugeze mu gikoro ugeze mu bisa. Cyagira blague ntuzakera. Cyazigira. Cyazigira kandi baramusoreze cyane ariko cyose ntabwo arivuga buri. Umva ntazigera se umubwiye ko twahure mu nzira umusuhuze tu none ubwo se urumva sha mbabarira ni niho bahera bagushaka ndagiye umuntu twe dufitanye gahunda n'amamagaye utazagira umuntu mva mu rugo nanjye mvuga ati ndahaturutse yivuye mu rugo nyine ufunga imbere n'inyuma hose utazagira umuntu oya muhumure muhumure sibyo muhumure kabisa mba naje nabyitondeye ariko sinamuma kumumerekeza kuko na paritari nisubizi se Non, c'est gagné, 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 non, c'est gagné,